None se murajya ngo bigende gute kariragaruka ntacyo mushaka kubikora ahubwo karire agaruka nuko bihagije ahubwo tugende kiriya cyabigaruka umuntu akijwigiririze yo mujye gusenya urugo rw'abandi rero ubu se rurubatse umuntu yakijwibura ubundi byararangiye ubundi se ubu rurubatse ako mushaka umwana tuza burya kuko ntakitagire hejuru agenda vana ibintu by'igipadiri mu rugo rwo twebwe turarambiwe turarambiwe cyangwa se n'ubutabibashije biturekere nundi byaya mamasa iba yicunguye mara waratubyaye rekagenda keve tuzabyigira yego ntabwo twakwemera kubona karera ubundi ariko twari dukwiye no kumubwira ubundi ngo twari dukwiye kubyikorera upacu nubundi tutabizi nandwa yakumva ibitekerezo byacu twari dukwiye gukorera ubyacu tukazamugezaho igisubizo finale ninduri mu kabari nibigaruka kururana no gukobwa ninduri mu mahoteli ninduri ku mazi undi mwana namenye ko atakina mugaburira yishwe n'inzara ibintu byose turabizi mama bitubwire kwirirwa mwishyira hejuru cyangwa muhanganye ntabwo ari cyo ntabwo ari cyo bishaka kuramugira ntahangana none ubuze ntahangana ririho aba neza nyuma uramureno ntahangana ririho namara kumubyara abana bane batanu se iyo kipu zayishyira dufite ububasha bwo gutunga mushiki wacu akabaho neza yegora yabuze iki twashimishijwe nuko yari yubatse urugo ariko kuba ku rutariho nabyo ntabwo twabyishingira ariko nge si numva impamvu mudashaka kumubyumba bwoye ntabwo twabyumva gute se ugishyigikira bigaruka irugo byaragura woshi tungo natuje mwabasore ariko ibintu byose birangira mama reka kugira ngo haye icyumweru kiba misirindwi yonyine turaba tumenye bya bigaruka oya turaba tubimweretse ntabyo tubimweretse twigize kandi bari ntambara twanayikora smore ese byari bamaze gusoza ntarangira mufunzwe bwo ntamuteje ibibazo aho biri no udafite ikibazo narumbe rwose urabona njye nawe ntacyo dukwiye gukora kugira ngo turebe uburyo twava muri ibi bibazo kigikize ubwo ngo burusha kuvuga twebwe njye nawe turi mu bantu bari gutuma ibibazo turimo twugarijwe nabyo birushaho gukomera none ntabwo ndi gusobanukirwa neza wowe n'uriya mukobwa wawe ngo nizari urakomeza uzane intambara za wowe n'uriya mukobwa ngo nizari nanjye ngume ndwane n'intambara zanjye muri uru rugo urabona tutari buze gutuma neza mama yirukanka agasara ku musozi mama yirukanswa n'iki nyine si wa fixinze bino bibazo byawe nyine tukamugabanyiriza ibibazo Kevin uko ugomba kunyorohera Master Froda nuko ugomba kunyorohera nudahagarika ibibazo byawe n'uriya mukobwa ngo nizari nanjye stili hano biri gukomeza kumvuna biri gukomeza kumbangamira hano mu rugo biri gukomeza kunteza ibibazo ntabwo ndi kubasha kubona ukuntu mfokasinga kuri ibi bibazo ngo njya kujya guhangana nabyo ibibazo byawe nazari bikazamo bisaba ko nibura ushaka ukuntu uhagarika bino bibazo byawe nazari akazi ikibazo ariko kuvuga ngo uhagarika ibibazo byanjye nazari ukagira ngo nyine ni ibintu biri aho ngaho ni ibintu byoroshye cyangwa ni ibibazo byoroshye ikibazo kiri hagati yanjye nazari nambwa ari ikibazo ubundi ikintu kiri hagati yanjye nazari ni urukundo
rero ntago urukundo ari ugupfa kuza ngo bihisebe ngo bihagarara ngo bisubigenza gute urumva ibyo bintu rero ahubwo mwebwe ntago muri gushaka kunyumva ibintu tubitware gakeye ahubwo wowe fixing kiriya kibazo cyawe nabigaruka ibibazo byo mu rugo n'iki byose bikemuke noneho byibura mama asigarana ikibazo gitoya cyanjye nuri ya mukobwa byibura tumugabanyirize pressure ikibazo cyanjye nabigaruka ikibazo cyanjye urumva kiri gukemuke gute kandi noneho kiri gukomezwa nawe n'ikibazo cyawe nuri ya mukobwa nkunizari Patrick nawe akaza akabyongeramo urumva kiri gukemuke gute kite gute avuga jeri ahubwo sheri nihererekera nkubwira ko ngiye mbandi seriye scalping ashize iminsi nivuga n'umugore wa mukuru wawe ko ndi seriye urukundo rwanjye nawe musaza we ntimukeneye ibyo bintu avuga se koko wabashije kubona imbaraga zo kubikora zari ndetse ndamutinya ntabwo ngiye mutinya narabimubwiye ndamubwira agomba kubimubwira akabimubwira ahubwo se kureba ibyo uriya muhungu bitangiye kuva mu nzira mo gake ko nta kintu urimo kumbwira bite tishari ushaka ngo ubwire ikindi kimeze gute ko ngukunda hari ikindi cyifuzo se ibyo se simbizi ko nkunda nonese tuzakomeza dukundana gusa bigere ku kiza nakumvise urashaka ya kanzu yera mwambara rimwe mu buzima cyane rwose uba wabandiga ibyo ngiyo abantu bakundana n'ibitekerezo bigira bigahura ntabwo bibeshye cyane ariko buriya njye nta kibazo mfite cyo gukora mariage nawe cyane ko ntaho umugaye ntaho umwaye mbese numva nazatumira ba bahungu bakaririmba ya ndirimbo ngo harya nikutira ngo ni n'ubururu ngo ni iki ni igikara ngo ni ibiki ni inzobe ngo sinzi ngo byaba ari byiza harya bavuga ngo iki ntabwo nyiza kubera uri gupfa umukobwa na murumuna w'umugabo akaza stiri umugabo nyine urumva n'umugabo nawe ari gushaka kubizamo nagira icyo mvuga ntago ari kucyumva turi kubangamira umuvandimwe we urumva ntago ari kuntega amatwi noneho se ni ngewe wanatumye uriya bigaruka ngo ajye kuguca inyuma ngewe ahubwo ikibazo gihari wowe nuko uri gushaka kukirenza ingoyi ntago ari njye wabwiye bigaruka ngo azajye kuguca inyuma ikibazo cya mbere gihari ni icyo uriya bigaruka uri kuguca inyuma hakaza n'uriya murumuna we uri kuza kwivanga mu rukundo rwanjye si ibyo bibazo ubundi bikomeye bisa n'aho biri garukiraho ibyo bijya bigaruka kunca inyuma oya reka ngarukira aha ariko ikintu ukwiye kumenya ni uko ahubwo ikintu cyihutirwa ni ukubanza ukajya kumenya ibyiriya ndaye numva ngo yateye n'iki ukabikurikirana ndabimenya gute atari kumpa umwanya kubera ibibazo byawe na Patrick ntabwo ari kumpa umwanya ndabimenya gute dufitanye ibibazo kubera ibibazo byawe na Patrick ntabwo tuvugana neza kubera ibibazo byawe na Patrick arampa umwanya gute ndabimenya gute reka nkwerekere ikintu cyashoboka si byo kubera yuko ikibazo cyanjye na Zari icyo mwita ikibazo hagati yanjye na Zari ntabwo ari ikintu kigiye gukemuka aka kanya mu minsi ibiri mu minsi itatu rero ikintu nakwizeza cyo ngiye kuba mfashe agapozi gatoya si byo tubanze tujye mu bibazo byawe mbanze ngufashe nimba ari ukumenya ubuzuwe na nimba ari ugushaka izo nda n'ahantu ubigaruka yawe yagiye aguca inyuma mufashe tukinjiremo ariko atari ukuvuga yuko ibintu by'urukundo rwanjye na Zari rurangiye kuko ntabwo ari ibintu nakwizeza cyako kikoko ngukunda uri mushiki wanjye ndemera kwandikiza ku ruhande mufashe ku kibazo cyawe n'uriya bigaruka n'uriya Patrick ikiramuka kirangiye bivuye mu nzira umpa amahoro isubire mu rukundo rwanjye na Zari hari ikibazo gusa ntacyo bitwaye twe tuzareba ibishoboka ndaza kuza kuvugana na Grand Frere numva uko bimeze ngerageze nyine ku nanjye kumwumvisha aho mpagaze nubwo atuye hazi ariko urabizi buri kenshi iyo umwereka aho mpagaze arabirwanya
kuri inshuro ngomba kumubwira ko nashyizeho akadomo ahandi agakurikiraho ko wenda abantu bashobora gukora family tour kujya gusura wenda nk'iwanyu tuzabyumvikana n'umuntu wamaze kumubwira Bo? Sorry. Sinjye warutakaga ngo ukamviriye mu nzira n'ukore. Oya yavuye mu nzira ubyanarange. Kaga ngo ni Kevin. Oya rwose yavuye mu nzira ahubwo tugomba kureba kuri gahunda zacu aho tukamwihorera burundu. Ni mpamvu rero yo gukomeza tumutekereza ko dusubiza inyuma. Siko iyi meza iri hagati yanjye nawe ndabona yambanganiye kubi ndi nagombye kuyengeza hirya gato nabanza ngakina wa mukino wo gukirigita oya ngira gukirigitwa ndeka Ariko ntabwo dukwiye kurebera kariya kiramubera rwa ya. Erega ibintu byose bishakira umuti, atitagiheza. Kandi nta kidashoboka. Bigaruka ntibazakomeye. Kiriho n'ubuzima.
Ko twabashije guhererekanya inkuru
kumuzi kuri nambira ko nta kuri kuri murano ko mfite icyakora ndaza kugerageza kubikurikirana menye ngo byaje bite byatangiye gute ubu icyo nzabona kisumbuye ku cyo mwambiwe nanjye nzabamenyesha akora ku myitwarire kurusha gukurikirana nta makuru yaratangwa kandi ari genuine wowe ubonye ukore kuri karakita yawe kuko ureke kuri ya karimo yewe ndabona naho mu kazi wampamagaye ndebe ko nagenda turaza kuzavugana sawa.